ubarwanire ngiki cy'Imana iremera umugabo ikamutandukanya n'umugore ntabwo iba yabikoreye gusa kwikinira cyangwa se mu ibi nibi bitandukanye n'ibindi binibi ikina nuko umugabo nyine aba agomba kuba umugabo ariko rero ni ibintu bikomeye cyane umugore nawe ashobora kuba umugabo ni ukuvuga mu bitekerezo no mu migirire abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro nubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda kandi umuntu abirebye iyo umuntu agenda bireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato mwaramutse mutese ahiwanyu byifashe bite hano i Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro ntiryacya badaturikije abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke nyuma amasasu yaceceka umuntu akumva aruhutse ariko ndakeka yuko baba bagira ngo inkotanyi nyine bazumvishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona kuko iyo umuntu arashe icyo atabona urebye n'ubuhubutsi ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose icyo wikanze umuntu arasa icyo abona mu by'ukuri rero urebye i Kigali haramutse ijoro ryije neza uretse ko nyine ryari igikara hari umwijima ukaze hanyuma nko mu gihe cya 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo aho zagize indiri hariya mu ntoki za Gisozi za Kicukiro mbese mu nkengero zose z'umujyi n'ahariya za Rebero ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye dore ko umunaniro wazishe ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20 nuko ubwo bakaba barekeye aho ariko rero mu kanya maze kumenya yuko amakuru y'imirwano maze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu masaa 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda kukivugiza hanyuma no barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo bantelefona none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano kukivugiza zanze kuvamo ariko rero nta ngufu zifite gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya zitsinde tukaburizamo rero iyo migambi yazo yo kunyuza ibitekerezo byazo mu manama nkariya ya ONU hanyuma tugakomeza rero tugahatana kuko twebwe nidutsindwa kuko bazaducira urubanza ariko nidutsinda ntawe uzaruducira ntabwo bizaba bibaye bwa mbere icyemezo cy'inama y'umuryango w'abibumbye kitajya mu bikorwa kuko hari henshi byabaye nkuko Ananiya bibabwiye nuko u Rwanda tugaramye tukaburizamo icyo cyemezo kandi inshuti za RTL mu mugahaguruka akaba ari mwe mutuburanira kuko buryo wiburanira kenshi usanga atari byo ntabwo rero nta muntu w'umucamanza mu rubanza rwe kandi hano tugusubiza bakoze Ananiya abatwumva mukomeze mugire umunsi mwiza radio yigenga ivugira hano i Kigali radio Sempa radio Santis ivugira ku 106.94 kuramba no kuramuka bavandimwe abatwumva mwese aho mutwumvira hose radio yanyu radio RTLM irabashuhuje mwese mukomere mwihangane mu bihe bikomeye ibyo ari byose n'ukwikomeza umuntu agakomera si igihe cyo kurira si igihe cyo kuganya si igihe cyo gutaka cyane cyane iyo umwanzi ukugarije cyangwa ugushyize mu byago ari umugome uteye ubwoba nk'inyenzi inkotanyi
mukomere rero mwihangane aho muri hose, ari abari mu Rwanda hagati, ari abari muri Blende, ari abari iwabo, ari abari mu bihugu bidukikije, mwese kuri iki cyumweru tariki ya 3 y'ukwa karindwi 1994 turabatekerezaho mwese, turabashuhuje muri iki gitondo rero muri kumwe na Habimana Kantano, hanyuma na Ntezimana Jean kuri tekinike kugeza saa 6 rero turabagezaho umuziki n'ibiganiro bishyushye. N'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali, ariko bene Kagome, bene Museveni, Nyenzi Inkotanyi bikomeje kutwoherezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi. Ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza. Ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigeze aho bakajya babiseka, abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa, abo bihitanye bikabahitana, ariko umenya birengeje kamere. Ubwo rero nyine no kumirwa, ariko ntacyo kuba barasiko gupfa, ibyo byose bizagera aho ngaho bishire. Hanyuma mbere yo gukomeza rero ubutumwa bwanyu, hinga mukomeze mwumve impanuro ya Bikindi ahanurira Inkotanyi azibwira ko zizashira byanze bikunze, mu gihe bene Sebahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa Inkotanyi bakakirwanya bakagihiga. Uro nibyo byatangiye uburyo Inkotanyi ibyo ari byo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushira, ntawamenya kuzibara kuko ziri mu myobo, mu bigunda, zabaye nk'ingegera, zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona uko uzibara, ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane. Niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose, bazihishe mu bigunda, mu myobo, mu bishanga, bahindutse nk'ingurube. Ndetse no kubabona iyo ubonye Inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose. Mu by'ukuri ukibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwa Inkotanyi bazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo, uribaza bikakuyobera. Abaturage rero namwe mukajya mwumva izina ngo Inkotanyi gusa, izina ngo Inkotanyi rikaba ari ryo rigukura iwawe, rigukura rituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwa Inkotanyi. Ni bantu cyise ko Kazimiri hari wabise imihirimbiri, ubu noneho atabona uko abise, ko noneho barenze ko bameze nabi cyane. Ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'Inkotanyi ngo no kufite udusasu n'iki, mu by'ukuri kagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania, za Burundi, zahe. Ibyo ngibyo rwose no gukangwa n'abaringa. Mugakangwa rero n'Inkotanyi, muzihangare, muzereke ko mutaye, muzereke ko mwaketse, ko mwashiririye, ko mwariye amabyi, muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane. Inkotanyi zizabatinya, ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu. Guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera Gitarama, amazi biragiye gushyira. Abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye, umujyi turwanaho. Abo bantu bose mu by'ukuri, abo bantu baratekereza iki? Baje hano mu mujyi wa Kigali, upfa agapfa, udapfuye akabaho, ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi, ntabura ikintu yabwira abandi. Kuko ku Gitarama ni ahantu kure, ushaka inama y'umuntu inuye, bakavuga bati aba bantu rero baradutereranye, ntabwo byumvikana. Biratuma Inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye, bagumye mu buhungiro, namwe n'umuhunge. Ugasanga ari ab'intege nke koko bashobora kuvuga bati duhunge. Ibyo byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva, ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka. Ariko rero na guverinoma niba iya mbere mu kugaruka hano Kigali, hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu, ariko turi mu murwa mukuru wacyo. Bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu. Dore maso turi maso, muze mugambi mwe, dore maso turi maso. oya mukomeze mube maso, igitura cyanyu nicyo gitumye u Rwanda na n'ubu gihumeka. Iyo bavuze RTLM biroroshye guhita wumva ijwi rya Habimana Kantano. Abazi Kantano bamuzi nk'uwari umunyamakuru w'umuhanga mbere yo kwinjira mu bikorwa by'ivanguramoko. Ijwi rye ryari kimenya bose rikanakurwa, gusa impano yahawe aho kugira ngo ayikoreshe yubaka igihugu, yayikoresheje mu gusenya no kwinyegeza umuriro w'amoko n'ubwicanyi. Ni ibyahishwe ku Nsinzi TV. Uwo tugiye kukubwiraho uyu munsi n'uyu, nta gushidikanya iri jwi wigeze uryumva. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese, tubifuriza amahoro
nubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya uba umaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite interineti, nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Ni rwo ruganda ruhambaye rwifashijwe mu gukora jenoside yakorewe abatutsi. Hari yewe n'abayita radio rutwitsi. Kuri ryabaye ikibazo cyatwitse igihugu cyifashishije amatwara ry'amoko. Ni radio televiziyo de Mirikoline RTLM mu magambo ahinnye. Itangazamakuru ryateguye iyo ngoma ryagombaga no kuyifasha kugera ku migambi yayo. RTLM niyo yari ku isonga, nyuma intero yayo yikirizwa na Radio Rwanda ndetse na televiziyo. Ni ingabo zayo mu by'ukuri inkotanyi zizashyira, ibyo birumvikana ko zizashyira zikarangira rwose muri iki gihugu. Urebye ko zipfa wagira ngo zirazuka, ariko zo ziribeshya ngo zirazuka, ariko ntabwo zizuka, zirashyira buhoro. Ariko se mama, noneho za nkotanyi zanerefonaga zagiye he? Zigomba kuba zarashize. Inga twiririmbire muze twishime inshuti, inkotanyi zashize. Muze twishime inshuti, yewe Imana ntirenganya. Mu kwezi kwa gatatu umwaka w'1992 mu Rwanda habaye ubwicanyi bwakorewe abatutsi. Bari batuye muri komine Kanzenze mu gice cy'Ubugesera. Ubu bwicanyi bwagizwemo uruhare rukomeye na Radio Rwanda, aho abanyamakuru bayo bashishikarije abaturage b'abahutu kwikiza abatutsi, bababwira ko nibatabikora aribo bari bupfe. Uwamenyekanye cyane muri ibi bikorwa n'uwitwa Bamwanga Jean Baptiste. Icyo gihe interahamwe zifashishije abaturage barahagurutse birara mu batutsi, baratema, baratwika, barasenya karahava. Muturutse hehe? Aho ngaho kitagata. Byagenze gute? Ingira imbere urabyibona. Watubwira muri make? Baratwika. Barica abantu. Baratwika kandi baratumwa n'abantu. Yewe naho aho ndabasaba abashobora uyu mugabo yayifatira cyane jerekani murayizagiza none komana Nugusubiranamo baratwikira umututsi wari we wese. benshi gusumva yajyaru kirano abana cyaburi Terega ikono darukirwaje Nyuma y'ubu bwicanyi, Perezida Juvenal Habyarimana yafashe icyemezo cyo guhagarika Bwana Nahimana Ferdinand, wari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru Orinfor, nyuma yo kubona yuko hari ibyo yari yabeshywe kugira ngo babone impamvu zo kwica abatutsi bari batuye mu Bugesera muri Kanzenze. Nahimana Ferdinand amaze kuvanwa kuri uyu mwanya we kuyobora Orinfor, yahise ajya kuba umwarimu w'amateka mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare. Nyuma yo kuva kuri uyu mwanya, Nahimana Ferdinand yatunganyije inyandiko yari ikubiyemo igitekerezo cy'umushinga wo gutangiza radio yigenga, agaragaza ko Radio Rwanda itakirengera inyungu z'igihugu, ko ahubwo ikorera umwanzi. Aha umwanzi yagaragazaga ni abatutsi bari mu gihugu no mu mahanga, ndetse n'abahutu batari bashyigikiye politiki yo kurimbura abatutsi n'ivanguramoko. Igitekerezo cyo gushinga radio yigenga igamije gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside cyakiriwe neza n'abantu bari mu kazu, maze kiremezwa hahita hatangira imirimo yo gushinga iyo radio. Umushinga wo gushinga radio RTLM washyikirijwe noteri wa leta. Muri uyu mushinga harimo na liste y'abanyamuryango RTLM, les membres fondateurs, bose hamwe bari 50. Iyo bavuze RTLM
biroroshye guhita wumva ijwi rya Habimana Kantano. Abazi Kantano bamuzi nk'uwari umunyamakuru w'umuhanga mbere yo kwinjira mu bikorwa by'ivanguramoko. Ijwi rye ryari kimenya bose rikanakundwa, gusa impano yahawe aho kugira ngo ayikoreshe yubaka igihugu, yayikoresheje mu gusenya no kwenyegiza umuriro w'amoko n'ubwicanyi. Ni ibyahishwe ku Nsinzi TV. Uwo tugiye kukubwiraho uyu munsi n'uyu, nta gushidikanya iri jwi wigeze uryumva. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro n'ubw'inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro. Ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda. Kandi umuntu abirebye, iyo umuntu agenda bireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato. Mwaramutse mutese ahiwanyu byifashe bite? Hano i Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje, uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda, mbese wagira ngo ntibarara ijoro ntiryacya badaturikije. Abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke, nyuma amasasu yaceceka umuntu akumva aruhutse. Ariko ndakeka yuko baba bagira ngo inkotanyi nyine bazumvishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri, ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye. Ubundi mu by'ukuri nta wagombye kurasa icyo atabona, kuko uyu umuntu arashe icyo atabona urebye n'ubuhubutsi. Ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose, icyo wikanze umuntu arasa icyo abona. Mu by'ukuri rero urebye i Kigali haramutse ijoro ryije neza, uretse ko nyine ryari igikara, hari umwijima ukaze. Hanyuma nko mu gihe cya saa 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi, ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo, aho zagize indiri hariya mu ntoki za Gisozi, za Kicukiro, mbese mu nkengero zose z'umujyi na hariya za Rebero. Ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye, dore ko umunaniro wazishe. Ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20 nuko ubwo bakaba barekeye aho. Ariko rero mu kanya maze kumenya yuko amakuru y'imirwano, maze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu masaa 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda ku Kivugiza. Hanyuma no barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana. Ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo bantelefona, none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri? Batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano ku Kivugiza zanze kuvamo, ariko rero nta ngufu zifite gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya. Iki kiganiro wumvishe kimaze imyaka 26 gitambutse kuri radio RTLM. Cyatambutse tariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994. Ese uyu mugabo wanamenyekanye nk'umukunzi wa Rayon Sport ni muntu ki? Yazamutse ate? Iherezo rye ryabaye irihe? Ni ibyahishwe. Kora subscribe tujye tubana buri munsi ku byegeranyo nk'ibi kubwira ku mateka aranze igihugu cy'u Rwanda. Iki cyegeranyo mwagiteguriye hagendewe ku bushakashatsi bwa Bizimana Christian, ngiye mwumva mwijwi nitwa Prudence Nsengumukiza. Habimana Kantano yavukiye ahitwa muri komini Muyaga mu cyahoze ari prefegitura ya Butare, ubu ni mu karere ka Gisagara, aha nahazwi nanone nk'igice cy'Amayaga. Kantano yamenyekanye cyane nk'umufana wa Rayon Sport, uyoboraga itsinda ry'abafana bandi aho Rayon Sport yabaga yagiye gukina imikino itandukanye kubera umurishyo w'ingoma ye. Mu bari baga umupira icyo gihe niba kibatazi Kantano, ingoma ya Kantano yabaga avuza mu mikino ya Rayon Sport, benshi barayikundaga. Gufana Rayon Sport akayihebera nk'umunyamayaga nta gitunguranye, kuko ni ikipe yavukiye Nyanza. Ikipe yarayikundaga cyane, ariko nanone ngo yabikoza agamije kwigarurira igikundiro cy'abareyo, azi ko bari benshi mu gihugu kugira ngo bamufashe kuzamuka agire ku byashaka. Uretse ibi, Kantano yari umunyamakuru kuva mu 1980. Gusa mu kazi ke k'itangazamakuru bivugwa ko yamenyekanye nk'umwe mu banyamakuru bari bifitemo ingengabitekerezo ya jenoside no kwanga abatutsi urunuka. N'ubu yo uvuze Habimana Kantano, hari abakubwira ko ari umwe mu bantu babi bugeze bumva. Abari bihishe icyo gihe muri jenoside yo wumvaga ijwi rye, imitima yarabakukaga bakumva batari burareho.
kuva urugamba rwo kubohora igihugu rwatangira mu kwezi kwa 1990, leta y'u Rwanda yari iyobowe na Habyarimana yafashe intambara yarimo yihanganisha na RPA inkotanyi ihinduramo intambara y'amoko hagati y'abahutu n'abatutsi. Imaze kubigenza ityo, yahise ikoresha itangazamakuru mu kugaragaza umututsi nk'umwanzi ndetse no kumurwanya. Kantano yakoze ako kazi neza ko gucengeza amoko mu banyarwanda mu ijwi ryakundwaga n'abantu benshi. Habimana Kantano yise inkotanyi akazita inyenzi, agaragaza yuko nta gaciro bari bafite, ari udusimba tw'inyenzi ngo twaryaga imyenda gusa kandi tuzatsindwa bidatinze. Tariki 3 z'ukwezi kwa 7 Radio RTLM yari yaravanywe mu mujyi wa Kigali n'igitutu cy'inkotanyi zari zaramaze kwigarura ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Kantano ariko yarakivuga ko inkotanyi zatsinzwe, akazivuga nazishondeka. Ani tariki ya 3 z'ukwezi kwa 7 1994. N'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali, ariko bene Kagome, bene Museveni, inyenzi inkotanyi bikomeje kutworezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi. Ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza. Ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigezaho bakajya babiseka, abantu byabakuye imitima bigezaho barabikwepa, abo bihitanye bikabahitana. Ariko umenya birengeje kamere, ubwo rero nyine no kumirwa, ariko ntacyo kwihanga kuba barasiko gupfa. Ibyo byose bizagera aho ngaho bishire. Hanyuma mbere yo gukomeza ubutumwa bwanyu, hinga mukomeze mwumve impanuro ya Bikindi ahanurira inkotanyi zibwira ko zizashira byanze bikunze mu gihe bene Sebahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga. Uro nibyo byatangiye uburyo inkotanyi ibyo ari byo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushira. Abamenya kuzibara kuko ziri mu myobo, mu bigunda, zabaye nk'ingegera, zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona uko zibara. Ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane. Niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose, bazihishe mu bigunda, mu myobo, mu bishanga, bahindutse nk'ingurube. Ndetse no kubabona iyo ubonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose. Mu by'ukuri ukwibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwa inkotanyi bazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo, uribaza bikakuyobera. Abaturage rero namwe mukajye mwumva izina ngo inkotanyi gusa, izina ngo inkotanyi rikaba ryo rigukura iwawe, rigukura mu bituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwa inkotanyi. Ni bantu cyise ko Kazimiri ihari wabise imihirimbiri burone hatabona uko abika ko noneho barenze ko bameze nabi cyane. Ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'inkotanyi ngo no kwifite udusasu n'iki, mu by'ukuri kagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania, za Burundi, zahe. Ibyo ngibyo rwose no gukangwa n'abaringa. Mugakangwa rero n'inkotanyi, muzihangare, muzereke ko mutaye, muzereke ko mwaketse, ko mwashiririye, ko mwariye amabyi, muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane. Inkotanyi zizabatinya, ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu. Ubundi ntiyemeraga ko RTLM ivugira hanze ya Kigali. Yanasabaga abaturage na guverinoma y'abatabazi yakoreraga igitaramo koza mu mujyi wa Kigali, akabashinja yuko batereranye igihugu. Guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera igitarama, amaze biragiye gushyira. Abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye, umujyi turwanaho. Abo bantu bose mu by'ukuri abo bantu baratekereza iki? Baje hano mu mujyi wa Kigali, upfa gapfa, udapfuye akabaho, ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi, ntabura ikintu yabwira abandi. Kuko ku gitarama ni ahantu kure, ushaka inama y'umuntu yinuye bakavuga bati aba bantu rero baradutereranye, ntabwo byumvikana. Biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye, bagumye mu buhungiro, namwe n'umuhunge. Ugasanga ari ab'intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge. Ibyo byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva, ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka. Ariko rero na guverinoma niba iya mbere mu kugaruka hano Kigali, hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu, ariko turi mu murwa mukuru wacyo. Bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu. Munyurabwenge ariko nawe ntiyari ahari mu mujyi wa Kigali, ahubwo iyi radio yavugiraga igitarama. Uko RTLM yashinzwe mu 1993, Nahimana Ferdinand wagize uruhare mu gushinga radio RTLM yahindutse umuyobozi wayo. Icyambere yakoze no gushaka abanyamakuru yarazi neza ko bazamufasha mu gucengeza mu banyarwanda iturufu y'ivangura amoko.
Habimana Kantano nawe yari ari muri abo ngabo. Kantano akenshi nawe wabaga ayoboye cyangwa ari umushyushyarugamba muri mitingi z'ishyaka rya CDR. Ishyaka naryo ryabaye umukenyero n'umwitero mu kuba amacakuri mu banyarwanda. Iyo mbere ko yabaga ashyushye abayoboke b'ishyaka rya CDR muri mitingi zabo zitandukanye. Dore maso turi maso. Muza mugambi mwe. Dore maso turi maso. Oya mukomeze mube maso. Igitura cyanyu nicyo gitumye u Rwanda na n'ubu gihumeka. Ba CDR muri hano twifatanye rwose kuri iyi kamarampaka twibuke gutsinda kw'abahutu. Ye muza mugambi mwe. Intwari za CDR we. Baje muza mugambi. Yego. Arume kwa za CDR mukanganira rubanda. Waje tugukeneye yego. Warenganuye benshi we. CDR ishyaka ry'ukuri. Yego ye. Baje muza mugambi ubumwe n'ubufatanye. Arume kwa za CDR mukanganira rubanda. Waje tugukeneye yego. Abahutu turi benshi we. Tuzakomera ku Rwanda rwacu. Twaje muza mugambi ubumwe n'ubufatanye. Arume kwa za CDR mukanganira rubanda. Waje tugukeneye yego. Mutu mutwa mututsi we. Nitubane mu mahoro. Twaje muza mugambi ubumwe n'ubufatanye. Arume kwa za CDR mukanganira rubanda. Waje tugukeneye yego. Imbuga mugambi muri maso. Turi maso. Nimurebe igihanganje bucyana ngicyo kiraje mucyakiza amashi menshi. Ubwo icumu ryicaga abatutsi ryari rimaze kunamurwa na FPR Inkotanyi, inzira bwo bazimaze gutsindwa urugamba, Habimana Kantano yarahunze ahungira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu cyahoze ari Zaire. Wikipedia n'ayandi makuru atandukanye avuga ko iherezo rya Habimana Kantano ryabaye urupfu aho yaguye mu cyahoze ari Zaire. Habimana Kantano bivuga yuko yaguye mu cyahoze ari Zaire hagati y'1998 n'umwaka wa 2002 azize virusi itera sida. Bivuga ko yanduriye mu Rwanda. Nguwo Habimana Kantano kwa twasemo kubwira kuri uyu munsi kugira ngo menye ibye. Umunyamakuru ufatwa nk'umwe mu banyamakuru bacinyije amatwara yivangura amoko bikanirekeza ku mugambi wa genocide yahitanye abatutsi barenga miliyoni mu gihe cy'iminsi 100 gusa. Genocide yatwaye abantu benshi mu gihe gitoya ugereranije na genocide zindi zakozwe mu isi. Ubarwanire ngiki cy'Imana iremera umugabo ikamutandukanya n'umugore, ntabwo iba yabikoreye gusa kwikinira cyangwa se mu ibi nibi bitandukanye n'ibindi binibi. Ikina nuko umugabo nyine abagomba kuba umugabo, ariko rero ni ibintu bikomeye cyane. Umugore nawe ashobora kuba umugabo, no kuvuga mu bitekerezo no mu migirire. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuje mwese tubifuriza amahoro n'ubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro. Ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda. Kandi umuntu abirebye, iyo umuntu agenda bireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato. Mwaramutse mutese ahiwanyu byifashe bite? Hano i Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje, uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda, mbese wagira ngo ntibarara ijoro ntiryacya badaturikije. Abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke, nyuma amasasu yaceceka umuntu akumva aruhutse. Ariko ndakeka yuko baba bagira ngo inkotanyi nyine bazumvishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri, ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye. Ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona, kuko uyu muntu arashe icyo atabona urebye n'ubuhubutsi. Ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose, icyo wikanze umuntu arasa icyo abona. Mu by'ukuri rero urebye i Kigali haramutse ijoro ryije neza, uretse ko nyine ryari igikara, hari umwijima ukaze. Hanyuma
nko mu gihe cya saa 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi, ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo, aho zagize indiri hariya mu ntoki za Gisozi, za Kicukiro, mbese mu nkengero zose z'umujyi na hariya za Rebero. Ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye, dore ko umunaniro wazishe. Ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20 nuko ubwo bakaba barekeye aho. Ariko rero mu kanya maze kumenya yuko amakuru y'imirwano, maze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu masaa 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda ku Kivugiza, hanyuma no barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana. Ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo bantelefona, none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri? Batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano ku Kivugiza zanze kuvamo, ariko rero nta ngufu zifite, gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya. Zitsinde tukaburizamo rero iyo migambi yazo yo kunyuza ibitekerezo byazo mu manama nkariya ya ONU, hanyuma tugakomeza rero tugahatana, kuko twebwe nidutsindwa kuko bazaducira urubanza, ariko nidutsinda ntawe uzaruducira. Ntabwo bizaba bibaye ubwa mbere icyemezo cy'inama y'umuryango w'abibumbye kitajya mu bikorwa, kuko hari henshi byabaye nk'uko Ananiya yabibabwiye. Ni ukurwana tugaramye tukaburizamo icyo cyemezo, kandi inshuti za RTL mugahaguruka akaba ari mwe mutuburanira, kuko uburyo wiburanira kenshi usanga atari byo. Ntabwo rero nta muntu w'umucamanza mu rubanza rwe, kandi hano tugusubiza. Wakoze Ananiya, abatwumva mukomeze mugire umunsi mwiza. Radio yigenga ivugira hano i Kigali, Radio Sempa, Radio Sansis ivugira ku 106.94 kuramba no kuramuka bavandimwe abatwumva mwese aho mutwumvira hose. Radio yanyu Radio RTLM irabashuhuje mwese, mukomere mwihangane mu bihe bikomeye ibyo ari byose ni ukwikomeza. Umuntu agakomera, si igihe cyo kurira, si igihe cyo kuganya, si igihe cyo gutaka, cyane cyane iyo umwanzi ukugarije cyangwa ugushyize mu byago ari umugome uteye ubwoba nk'inyenzi inkotanyi. Mukomere rero mwihangane aho muri hose, ari abari mu Rwanda hagati, ari abari muri Blende, ari abari iwabo, ari abari mu bihugu bidukikije, mwese kuri iki cyumweru tariki ya 3 y'ukwa 1994 turabatekerezaho mwese, turabashuhuje. Muri iki gitondo muri kumwe na Habimana Kantano, hanyuma na Ntezimana Jean kuri tekinike kugeza saa 6 rero turabagezaho umuziki n'ibiganiro bishyushye. N'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali, ariko bene Kagome, bene Museveni, inyenzi inkotanyi zikomeje kutwoherezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi. Ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza. Ibyo bisasu abana byabakuye imitima, bigeze aho bakajya babiseka, abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa, abo bihitanye bikabahitana. Ariko umenya birengeje kamere, ubwo rero nyine no kumirwa, ariko ntacyo kwihanga kuba barasiko gupfa. Ibyo byose bizagera aho ngaho bishire. Hanyuma mbere yo gukomeza ubutumwa bwanyu, hinga mukomeze mwumve impanuro ya Bikindi ahanurira inkotanyi zibwira ko zizashyira byanze bikunze, mu gihe bene Sebahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga. Uro nibyo byatangiye, uburyo inkotanyi ibyo ari byo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushira, ntawamenya kuzibara kuko ziri mu myobo, mu bigunda, zabaye nk'ingegera, zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona uko zibara. Ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane. Niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose, bazihishe mu bigunda, mu myobo, mu bishanga, bahindutse nk'ingurube. Ndetse no kubabona, iyo ubonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose. Mu by'ukuri ukwibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwa inkotanyi, bazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo, uribaza bikakuyobera. Abaturage rero namwe
ntimukajye mwumva izina ngo inkotanyi gusa, izina ngo inkotanyi rikaba ari ryo rigukura iwawe, rigukura mu rituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bita inkotanyi. Ni bantu ki se ko Kazimiri ihari wabise imihirimbiri ubu noneho hatabona uko abise ko noneho barenze ko bameze nabi cyane. Ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'inkotanyi ngo nuko ifite udusasu n'iki, mu by'ukuri ikagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania, za Burundi, zahe. Ibyo ngibyo rwose ni ugukangwa n'abaringa. Ntimugakangwe rero n'inkotanyi, muzihangare, muzereke ko mutaye, muzereke ko mwaketse, ko mwashiririye, ko mwariye amabyi, muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane. Inkotanyi zizabatinya, ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu. Guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera Gitarama, amazi biragiye gushyira. Abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye, umujyi tuwurwanaho. Abo bantu bose mu by'ukuri, abo bantu baratekereza iki? Baje hano mu mujyi wa Kigali, upfa agapfa, udapfuye akabaho, ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi, ntabura ikintu yabwira abandi. Ku Gitarama ni ahantu kure, ushaka inama y'umuntu yinuye, bakavuga bati aba bantu rero baradutereranye, ntabwo byumvikana. Biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye, bagumye mu buhungiro, namwe nimuhunge. Ugasanga ari ab'intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge. Ibyo byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva, ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka. Ariko rero na guverinoma ni iya mbere mu kugaruka hano Kigali. Hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu, ariko turi mu murwa mukuru wacyo. Bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu